Iki ni cya giti rero turimo gushinga, tuze kubona tuzizamura zijya hejuru. Tuze gushyira kokombure, kuyishyiraho umugozi, nta kindi ukora, urayiyobora gusa. Ubu tugiye gushingirira kokombure zacu. Murabona ko igihe imigozi kokombure irekura yo gufata ku biti ngo izamukireho nibwo itangiye kuza. Nicyo gihe rero cyo kuyishyiraho indi kuyishyiraho ibiti byo kugira ngo izamukireho yerere hejuru mu buryo bufite n'isuku. Ngibi ibiti rero tugiye gukoresha ni ibiti bisanzwe. Ibinyomoro, ibinyomoro birasaza. Ntabwo ibyo biti bigomba gupfa ubusa, bigomba gukoreshwa mu bundi buhinzi. Uyu ni umugozi rero turi bwifashishe duhinga. Uraho kokombure ni ngombwa yuko umugozi ugira igiti ufataho mu gihe ugiye kuregera kuringaniza na kokombure iri buzamukireho. Tuze gushyira kokombure, kuyishyiraho umugozi, nta kindi ukora, urayiyobora gusa. Iyo ikura iyi migozi ariyo y'iyi ngiyi, iyo ukiri muto uzingura ikawuzirika ku kintu iri kuzamukiraho. Icyo usabwa wowe ni ukuyiyobora byonyine. Turangije gushyira imigozi n'ibiti byo kuzamukiraho kokombure zacu hano ku butaka.